Bene data twongeye kandi gushima Imana y'umwami wacu Yesu Kristo iduhaye kuba muri ano materaniro ya kino gitondo kugira ngo tubashe gusangira ijambo ry'Imana. Nubwo turi mu bihe bigoye bidatuma tubasha guterana turi benshi, ariko nanone ntabwo byari byaba impamvu yo kudasangirira namwe ijambo ry'Imana muri ubu buryo bw'ikoranabuhanga kugira ngo n'ubundi dukomeze dufashanye. Turabiyegereje mwese aho muri abagiye kudukurikirana, Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Nanone uwo mugiye ugiye kubasangiza ijambo ry'Imana ni mwene so muri Kristo Yesu, Reverend Pasteur Minyati Jean Paul, umushumba w'itorero rya El Shaddai International Church Nairobi muri Kenya. Nanone kuko musanzwe mubikora, twongere kandi tubibasabe ko ni mu bishobozwa muze kubikora, muze gukora subscribe, muze gukora share ndetse na commentaire zanyu zirakenewe. Imana yo mu ijuru baduhera umugisha. Reka dusenge. Uhoraho Mana yacu mu izina rya Kristo, tugwaye ikaze muri uno mwanya tugiye kusangira na bene data ijambo ryawe. Reka ijambo ryawe rize kudufasha rimurikire imitima yacu, kandi ryongere kandi twongeze mu izindi mbaraga nshya zikomeza kudufasha muri no rugendo. Tugwaye ikaze rero kugira ngo ibyo dukora byose nanone data bero mu ijuru byubahirisha izina ryawe. Mu izina rya Yesu tubisenze, amen. Muri ubwo buryo nanone twongeye kubaheza ikaze kuri kicumweru tugiye gusangira iri jambo ry'Imana. Reka twifashishe icyanditswe rwandiko Paulo yandikiye abikorinto rwa 2 igice cya 5 umurongo wa 21. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo utarigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu. Utarigeze kumenya icyaha, yahindutse kuba icyaha ku bwacu kugira ngo turonke gukiranuka kuva ku Mana muri Kristo Yesu. Amen. Reka tuze kuganira kuri aya magambo tuvuye gusoma ahangaha. Ndagira ngo tuze kwibaza cyabura tuze gufatikanya namwe gusangira kuri iri jambo. Umuntu wese yashobora kwibaza kandi abantu basanzwe bibaza buri munsi. Ese haba hari impamvu ituma umuntu abasha kwirata ko ari umukiranutsi? Haba hari impamvu yatuma umuntu abasha kwirata ko ari umukiranutsi? Reka turebere hamwe namwe iri jambo ry'Imana. Ni kuko ibintu bifatwa ko iyo umuntu avuze yuko ari umukiranutsi bifatwa nkaho aba yirasa. Akenshi iyo umuntu avuze yuko ari umukiranutsi usanga abantu batekereza yuko ari umwirasi, abantu bavuga yuko yishize hejuru, abantu batekereza yuko akoze ishyano, akoze cyabura avuze ikitavugwa. Nyamara iyo dusoma ijambo ry'Imana dusanga ubutumwa bwiza, dusoma mu bigize bwa butumwa bwiza harimo iri jambo ryo kuba abakiranutsi. Rero mu butumwa bwiza haje atubwira aya magambo meza y'uburyo ki twahindutse kuba abakiranutsi muri Kristo Yesu. Hari ibyahindutse byatuma umuntu abasha kubarwaho kuba ari umukiranutsi. Yego, hari ibyahindutse. Kuba byarahindutse rero ni ukuvuga ngo hari ibyari bisanzwe, hari ibindi bishya byabonetse bituma umuntu abasha kubarwaho kuba umukiranutsi. Mbere tutarinjira muri iryo jambo nanone ngo dukomeze, reka turebere hamwe ukuntu twagizwe kuba abanyabyaha. Ni gute twahindutse kuba abanyabyaha? Bibiliya ijambo ry'Imana ritubwira neza, ntabwo twagizwe kuba abanyabyaha kuko twakoze ibyaha twebwe ubwacu, ariko twagizwe kuba abanyabyaha kubera kutumvira kwa Adamu. Kuba twarahindutse kuba abanyabyaha ntabwo byavuye ku kutumvira kwacu, ahubwo byavuye ku kutumvira kwa Adamu. Ni muri ubwo buryo rero tudashobora n'ubundi guhinduka kuba abakiranutsi bivuye kuri twe, ahubwo duhinduka kuba abakiranutsi bivuye kuri Kristo. Ndagira ngo tuze kureba hamwe aya magambo akomeye muri Adamu no muri Kristo. Muri Adamu twashoboye gusaruramo, twashoboye kweritya, twashoboye kubonamo uyu murage wo kuba abanyabyaha, twashoboye kuba imbuto y'umunyabyaha. Ariko muri Kristo Yesu tuza kuba imbuto y'ukiranuka. Niyo mpamvu uko tutabashije kuba abanyabyaha ari uko twabashije kubikora,
ni nako tudashobora kuba abakiranutsi yuko twabikoze. Ubwo gukiranirwa kwatubazweho bivuye ku wakiraniwe wa mbere ariwe Adamu, ni nako gukiranuka tukubarwaho bitavuye kuri twebwe, ahubwo bivuye kukiranuka ariwe Kristo Yesu. Bibiri ijambo ry'Imana ritubwira amakuru meza, urwandiko Paulo yandikiye Abiroma igice cya 5 umurongo wa 19. Bibiri iratubwira ngo kandi kuko kutumvira Imana k'umuntu umwe kwateye ko benshi baba abanyabyaha, niko kumvira k'umuntu umwe kuzatera benshi kuba abakiranutsi. Kutumvira k'umuntu umwe kwatumye abantu benshi baba abanyabyaha, ariko kandi ngo kumvira k'umuntu umwe ni nako kuzatera abandi benshi kuba abakiranutsi. Ngira ngo twumve aka kantu kavuzwe mwaha, tekereza yuko kagomba gusobanuka neza. Kutumvira k'umuntu umwe kwateye ko benshi baba abanyabyaha, ariko rero kumvira k'umuntu umwe kuzatera ko benshi nabo baba abakiranutsi. Niki gituma bivugwa ngo kuzatera? Nuko iki ngiki gisabye kwizera, bisabye yuko umuntu abasha kwizera. Iyo umuntu rero yizeye, abazizera bose bakizera ibyo Kristo Yesu yakoze, bakizera gukiranuka kubonerwa muri Kristo Yesu, bakizera imbabazi bahawe muri Kristo Yesu, bakizera icyo bahindutse kuba cyo muri Kristo Yesu, abo bose niko bazarushaho nabo kubarwaho gukiranuka kutavuye ku byo bakoze, ariko bivuye ku byo Kristo Yesu yakoze. Adamu yabaye mu ngobyi ya Edeni bari kumwe na Eva, ariko bamaze gucumura rero icyo cyaha cyabo cyo kutumvira kiba gifashe inyoko muntu yose, natwe turimo n'abandi bazavuka hanyuma bazaba barimo, kuko babyawe n'imbuto y'umunyabyaha. Kubera iyi mpamvu bituma umubare w'abantu bose bambaye umubiri babarwaho uko gukiranuka, ndetse babarwaho ibyaha. Bituma imibanire y'umuntu n'Imana ibasha kudakomeza kubaho. Ariko Adamu nanone, kuko twari tubivuze, amaze gucumura, Bibiri iratubwira ngo Imana yo mu ijuru imukura mu ngobyi yo muri Edeni. Abantu benshi bakunda kwibaza kandi bakunda no kubivuga ko iyo umuntu wacumuye, batatekereza yuko iyo umuntu acumuye ngo Imana izija kure yiwe. Ntabwo umuntu iyo acumuye Imana izija kure y'umuntu, ahubwo iyo umuntu acumuye niwe uzuja kure y'Imana. Igituma umuntu azaja kure y'Imana aba bitewe n'ibintu bigera kuri bibiri. Ikintu cya mbere aba bitewe n'ubwoba. Murabyibuka Adamu amaze gucumura muri ya ngobyi yo muri Edeni, Bibiri ijambo ry'Imana ritubwira neza cyane. Imana imubajije ngo se Adamu uri he? Aravuga ngo numvishije imirindi yawe ndatinya, numvishije imirindi yawe ngira ubwoba. Iyo umuntu rero yakoze ibyaha niwe uzuhunga Imana, kandi akayihunga bitererewe n'ubwoba, kuko abatekereza ko ari yinjiye mu gihano, ababaye koko umuntu ugomba kutabasha gutinyuka mu maso y'Imana. Icya kabiri kiza gituma umuntu abasha guhunga Imana n'isoni z'ibyo aba yakoze, n'isoni z'uko aba ahagaze, n'isoni z'uko aba ameze. Izo soni nanone zigatuma umuntu nanone abasha kandi guhunga mu maso y'Imana. Rero Imana imaze kubona yuko Adamu ariko bigenze, Bibiri ijambo ry'Imana riratubwira hariya mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 21, Imana ifata umwana w'intama irawubaga, ifata ya ngobyi ya rwa ruhu irwambika Adamu na Eva muri ya ngobyi yo muri Edeni. Dusanga aya ngaya ariyo maraso ya mbere yamenwe wa munsi kuva ibiremwa byose byabaho. Aya niyo maraso ya mbere yamenwe muri ya ngobyi yo muri Edeni. Ibi byasuraga Kristo Yesu ugomba kuzaza, akazaza ari umwana w'intama w'Imana, amaraso yiwe akazashobora kwishura, akazashobora kuba igisubizo, akazashobora kudukuraho ibyaha. Amaraso y'uwo mwana w'intama rero ni nari mbabwiye yuko ariyo yabaye aya mbere. Adamu ntiyikuye muri iyo ngobyi, twari tubivuze, ahubwo yayikuwemo
kubera iki? Kubera impamvu yuko n'ubundi hariho na cya giti cy'ubugingo byari gutuma Adamu abasha kuja gusoroma kuri ya mbuto y'igiti cy'ubugingo, bigatuma umwana w'umuntu azahora mu cyaha iteka ryose nta buryo bwo kubasha gukizwa. Bituma rero Imana ihamukura kugira ngo ataza kugira kandi bya byifuzo k'ibyo yagize mbere, nanone akaja gusoroma kuri ya mbuto. Imana imukura mu ngobyi yo muri Edeni. Itangirira igice cya 3 umurongo wa 23 ukageza na 2 ukageza ku murongo wa 23. Nubwo byari bimeze gutyo, Imana yakomeje kwita ku mwana w'umuntu. Imana yakomeje gukorerana isezerano ryayo iryo yari yamaze kuvuga bwa bundi. Imana ntiyatumwana w'umuntu. Igice cya 3 umurongo wa 15 ubyibuka uko Imana yabwiye yanzoka. Yarebwiye ngo uzakomoka mu rubyaro rw'uyu mugore, muntu utabyawe n'umugabo, uzakomoka mu rubyaro rw'uyu mugore azakumena umutwe. Iryo sezerano nanone Imana yagombaga kurikomeza kugira ngo izabashe kurisoza mu gihe cyayo. Igihe cy'amategeko rero ibitambo by'amaraso byahoraga bitambwa iteka ryose, n'ubundi byazaga bije gutwikira kororosa ibyaha abantu bakoze, ariko ntibyashoboraga gukuraho ibyaha by'abantu. Iteka ryose n'igihe cyose bahoraga batamba ibyo bitambo, byahoraga byibutsa abantu gukiranirwa kwabo, byahoraga byibutsa abantu ibyaha byabo, byahoraga byibutsa abantu kudatungana kwabo. Ibitambo rero uko igitambo umutambyi yinjiraga hera rimwe ku mwaka, n'ubundi byahoraga byibutsa imitima yabo yuko batabashiye kubonera no gutungana. Umwanditsi w'Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa mbere ukageza ku murongo wa 4, Bibiri tubwiramwe amakuru meza cyane. Ntabwo rero ayo maraso yabashaga n'ubundi gutunganya rwose abegereye igicaniro, nubwo bari bavushije amaraso y'intama n'ay'amapfizi, ariko ayo maraso ntiyabashaga neza kubatunganya kugira ngo bagere ku rugero ruboneye kandi urugero rwiza. Gusangamo ayo magambo, erego ntibyari gushoboka yuko amaraso y'ibimasa n'amaraso y'imfizi, niko ijambo ry'Imana ritubwira, Imana ibasha kuyishimira. Genda usoma Abaheburayo igice cya 9 umurongo wa 22, usome ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 1 umurongo wa 29. N'ubundi Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa 8 hatubwiramwe amagambo meza cyane. Bibiri iratubwira ngo amaze kuvuga ibyo ngo ibitambo n'amaturo n'ibitambo byokeje n'ibitambo by'ibyaha ntiwabishatse kandi ntiwabyishimiye. Ibi bitambo nubwo byatambwaga by'ukuri Imana ntabwo aribwo byayinezezaga, cyabura ngo bibe binyuze umutima wayo ku rugero yumvaga yuko amaraso ya Kristo Yesu ariyo yashoboraga gutuma umutima wayo ubasha kunyurwa, kuko yabashaga gukuraho ibyaha. Nubwo byatambwaga iteka ryose byazaga bizororosa gusa, bikaza bitwikira gusa, ariko bitabasha gukuraho. Nicyo gituma bitashoboraga kunyura umutima w'Imana. Umunyabyaha yahoraga aba muri bwa buzima n'ubundi bwo kwitwa umunyabyaha, ariko Imana ntiyabasha kwishimira ibyo bitambo nubwo byatambwaga kandi bigatambwa mu buryo bw'amategeko yari yategetswe, yareshezweho, ariko ntibyashoboraga n'ubundi kwapeza umutima w'Imana kugira ngo unyurwe n'ayo maraso abe yatambwe. Kuko Imana ari Imana ikiranuka, kandi n'ubundi akaba ari Imana yuzuye urukundo. N'ubundi hari ibintu bitashoboraga kuyemerera ngo bibashe kuyinyura, cyabura ngo ibashe kubabarira gusa ifutse amaso, nuko itubareho gukiranuka yirengagije gukiranuka kwayo. Byumvikane neza. Kubera iki? Hari ibintu bibiri tekereza yuko byari bikomeye, kandi nawe uraza gusanga byari bikomeye, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Ikintu cya mbere n'ubundi cyari kigoye kwaro kugira ngo Imana ibashe gufata umunyabyaha imubareho gukiranuka. Iki cya kabiri kwari ugufata ukiranuka akabarwaho ibyaha. Imana yagombaga gukemura ibyo bibazo ko ari bibiri. Yagombaga gukemura ikibazo cy'umunyabyaha kugira ngo abarweho gukiranuka, kandi yagombaga n'ubundi gukemura ikibazo cy'ukiranuka kugira ngo abashe kuba
umunyabyaha, kugira ngo Imana yuzuze gukiranuka kwayo, kandi ibyo ikora ibikore itirengagije kwera kwayo no gukiranuka kwayo. Bibiliya iratubwira ngo, Zaburi ya 89 umurongo wa 15 iratubwira ngo gukiranuka no guca imanza zitabera nizo mfatiro z'ubwami bwayo. Gukiranuka no guca imanza zitabera, Imana yagombaga gukiranuka, yagombaga no guca urubanza rutabera, kuko arizo mfatiro z'ubwami bwayo. Imana ntiyashoboraga rero kubabarira umunyabyaha, kuko twari tubivuze, ngo ipfe kumubabarira gusa yirengagije gukiranuka kwayo, cyabura ngo ipfe kugira Yesu Kristo umunyabyaha n'ubundi yirengagije gukiranuka kwayo. Igitabo cy'Imigani 17 umurongo wa 15 hatubwira amakuru meza cyane. Bibiliya iratubwira ngo uha urubanza ababi, kandi utsindishiriza abakiranutsi, bombi ni kizira kuwiteka. Reka nsubire muri iryo jambo, uha urubanza ababi kandi utsindisha abakiranutsi, abo bantu ko ari bombi ni babi. Umuntu ufata urubanza akaruha umunyabyaha, yaani akagira umunyabyaha kuba umwere, agafata ukiranuka nawe umwere akamugira umunyabyaha, Bibiliya yavuze ngo ibyo bintu ni kizira mu maso y'Imana. Ibyo rero nibyo Imana yagombaga gukemura, yagombaga gusubiza, kugira ngo n'ubundi Imana ikomeze igaragare kandi ikomeze iboneke, kugira ngo ibashe kugaragara yuko ikiranuka. Rero kugira ngo ibyo ngibyo bibashe gukorwa, Imana yafashe gukiranirwa kwacu. Imana yafashe gukiranirwa kwacu. Gukiranirwa kwacu kose kuja kuri Kristo Yesu. Kristo Yesu agaragara mu cyimbo cyacu nk'umunyabyaha. Kandi ntiyagaragaye mu cyimbo cyacu nk'umunyabyaha gusa, ahubwo ajana na kamere y'ibyaha byacu. Nuko kubera iyo mpamvu abarwaho uko gukiranirwa gutuma Imana ibasha guhana, itabasha gutekereza ko yamuhohoteye, singene nabikubwira, ariko yumva yuko uri kwihana umunyabyaha, icyaha kiriko gihanwa, icyaha kiriko gicirwaho urubanza. Kristo rero abasha kwishiraho ibyaha byacu byose, abasha no kwishiraho kamere yacu y'abanyabyaha, aboneka ari umunyabyaha 100%. Kubera iyo mpamvu Imana imaze kumubona yamaze kuba umunyabyaha, Imana imaze kubona amaze kuba yuzuye ibyaha, natwe dusigara duhabwa kurya gukwera no gukiranuka kwa Kristo Yesu. Imana itubona nk'abakiranutsi, nk'abantu batigeze bakora ibyaha. Kristo rero aza guhanwa mu cyimbo cyacu. Kristo rero aza kwemera igihano cyari kidukwiriye, igihano cyagomba kudufata. Ubutumwa bwiza bwa Matayo igice cya 26 umurongo wa 39. Nicyo gituma ijambo ry'Imana ritubwira neza, Yesu ariko yitegereza, ariko abona ari muri kagashamba ko muri Getsemane, ariko abona cya gikombe cyuzuye ya mibabaro, cya gikombe cyuzuye byaha, cya gikombe cyuzuye wa mujinya. Amaze kubibona byose, aza gusengera isengesho yagarutseho, haravuga ngo data nimba bishoboka iki gikombe kindengane, ariko aza kuvuga ngo ntibibe nk'uko nshaka, ariko bibe nk'uko ushaka wowe Mana. Yaramaze kubona ukuntu agiye kwishiraho ibyaha by'abari mu isi, uhereye ku byaha bya mbere byakozwe mbere y'ico gihe cye, ukageza kuzakora ku munyabyaha wa nyuma uzabaho Yesu ataragaruka kujana itorero ryiwe. Ni ukuvuga ngo ibyo byaha byose yari kwabibona, kandi byose nibyo yishizeho, ibyo byose nibyo yikoreye. Ni ukuvuga ngo nutari wavuka, Yesu yamaze kwikorera ibyaha byiwe. Nutari wabaho, Yesu yamaze kwishiraho igihano cy'ibyaha byamaze kuja kuri Kristo Yesu. Igihe cyose uzavuka hanyuma akazizera, n'ubundi azabarwaho gukiranuka kuvuye muri Kristo Yesu.
ibyaha byacu rero nibyo byose yabashije kwikorera muri ubwo buryo, ahinduka kuba umunyabyaha kugira ngo tuhabwe natwe uko gukiranuka kuvuye muri Kristo Yesu. Paulo abivuze neza mu rwandiko yandikiye abiroma kino gice cya 5 harya tuvuye gusoma. Uyu ni umurongo mwiza cyane kandi nze gusaba nawe Imana gufashe ukomeze uyisubiremo. Ahavuze ngo utarigeze kumenya icyaha, utarigeze kumenya icyaha yahindutse kuba icyaha ku bwacu. Wumve nawe, utarigeze kumenya icyaha yahindutse kuba icyaha ku bwacu. Kubera iyo mpamvu ngo kugira ngo tubone natwe duhabwe uko gukiranuka kuva ku Mana muri Kristo Yesu. Utarigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye utarigeze kumenya icyaha, yahindutse kuba umunyacyaha kugira ngo turonke gukiranuka kuva ku Mana kubonerwa muri Kristo Yesu. Cyo kintu gice wakarongo, gukiranuka kuva ku Mana kubonerwa muri Kristo Yesu. Gukiranuka kutava ku byo dukora. Reka nkubwire mwene data, dusanga ijambo ry'Imana. Ntabwo gukiranuka tuguheshwa n'ibyo dukora, ahubwo gukiranuka tuguheshwa n'icyo twabaye cyo, n'icyo twahindutse. Gukiranuka ntabwo kuva mu maboko yacu, gukiranuka ntabwo kuva mu mvugo yoroheje tuganiriramo, gukiranuka ntabwo kuva mu myitwarire yacu, gukiranuka kuva mu wo waduhindukiye, gukiranuka uwatubyaye, uwo muntu. Uko gukiranuka twabonye muri Kristo Yesu kurahagije nimba dukomeje kwizera. Simvuze yuko imyitwarire myiza ari mibi, sinavuze yuko imirimo myiza ari mibi, ariko nta mirimo myiza yo guhesha gukiranuka, nta na myitwarire myiza yo guhesha gukiranuka. Gukiranuka tukuronkera muri Kristo Yesu iyo twizeye. Haleluya. Kandi kubera kumwizera ni nabyo bidushoboza rero, ni nabyo kandi byongera bikatubashisha gukora ya mirimo myiza, bikongera kandi bikanadushoboza kugira ya myitwarire myiza. Utarigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha. Kubera iyo mpamvu rero nicyo gituma uriya mwanditsi w'Abaroma igice cya 8 umurongo wa 33 kugeza kuri 34 yavuzemo amagambo meza. Haravuga ngo ubwo bimeze gutyo rero, ninde ngo uzabasha kurega intore z'Imana? Haravuga ngo mbese ni Imana kandi ariyo izitsindishiriza, ngo mbese ni Kristo kandi akaba ariwe wazipfiriye, akaba ndetse yarazutse yicaye iburyo bwa Data. Ntawe ubasha rwose kurega umukiranutsi ngo yongere kandi amwite ukiranirwa, kuko uwamuregaho niwe wamutsindishirije. Ese kwihana ibyaha, ese kwatura ibyaha byatuma umuntu abasha kuba umukiranutsi? Nakabazo. Kwihana ibyaha kurya tuvuga ngo mbabarira, kurya nawe uvuga ngo mbabarira, kwatuma umuntu abasha guhinduka kuba umukiranutsi? Sinzi igisubizo washobora gutanga, ariko reka nkubwire ibyo ntibizashobora kuguhindura kuba umukiranutsi nimba utizeye. Hari ikintu cy'ibanze kigomba kubaho, no kugomba kubanza kwizera. Kwizera ni ryo shingiro ryo kuba umukiranutsi. Reka nkubwire yuko kwizera no gukiranuka ari ibintu bifatanye, ni ibintu bigendana, nibyo byonyine bibasha gushorerana. Iyo umuntu yizeye abarwaho gukiranuka, atari yakora no murimo n'umwe, atari yavuga n'imvugo imwe runaka, nta kintu na kimwe cyari cyagaragara. Iyo yizeye gusa abarwaho gukiranuka. Abiroma igice cyacu mu murongo wa 10 Bibiliya iratubwira ngo kuko umutima ari w'umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Umutima ni w'umuntu azayizeza akabarwaho gukiranuka. Iyo umuntu amaze kwizera, no kwatura icyaha cyiwe biroroshe, no kwatura intege nke ziwe biroroshe. Haleluya. Iyo umuntu yizeye abarwaho gukiranuka. Abiroma igice cya 3 umurongo wa 21 kugeza kuri 20 kwarahishuwe. Hatubwira neza yuko gukiranuka kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, ahubwo duheshwa no kwizera Yesu Kristo. Kugukiranuka kwarahishuwe, kandi kugukiranuka ni Kristo ubwe.
ko gukiranuka ubwo twamaze kukubona ntabwo kandi guheshwa n'amategeko, ntabwo guheshwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ugende gutyo ukore gutyo uvuge gutyo wifate gutyo, ntabwo guheshwa n'ibyo, ahubwo guheshwa no kwizera Yesu Kristo wabonetse kandi akaduhindukira gukiranuka kuva ku Mana. Gukiranuka rero narimbabwiye yuko kujana no kwizera. Iyo twizeye tubarwaho gukiranuka, kwicuza ibyaha byacu cyabura kugira toba yo mu mitima yacu, nako kugomba kujana no kwizera, kugomba kujana no kwizera, kuko umuntu ashobora kuvuga ngo mbabarira kandi atizeye Kristo Yesu. Ibyo ntabyo byamuhesha kuba umukiranutsi, ntabwo byanamuhesha kwinjira mu bwami bw'Imana. Ariko iyo umuntu yizeye abarwaho gukiranuka kutavuye mu byo akora cyabura mu byo avuga. Kandi iyo umuntu yizeye ibyo akora nabyo birabonera, ibyo avuga nabyo biba biboneye. Ibyo ni ibintu bigenda bishorerana. Nta muntu wizera ugenda amafuti, ukora amafuti, kuko zijya mbaraga zimurimo, imbaraga zo ubuzima bwa Kristo burimo hagati muri we iteka ryose, buhora bumuhatira, buhora bumutunganyiriza kuba mu buzima bwiza kandi ubuzima bushimwa n'Imana. Nza gusoza rero mbifuriza umunsi mwiza, ndabifuriza icyumweru cyiza. Imana ibafashe uze wumva yuko wahindutse kuba umukiranutsi utabiheshejwe n'ibyo ukora. Izo mpamvu cyabura izo mpinduka nziza uzoza uzumva hagati mu mutima wawe, impinduka zo kuva kuri Adamu wa kera, impinduka zo kuva ku munyabyaha ukabarwaho ku mukiranutsi. Izo mpinduka uzoza uzumva hagati mu mutima wawe, uzoza uzitekereza, kandi ibyo byose biva mu kwizera Kristo Yesu, kandi iyo tumwizeye tubarwaho uko gukiranuka. Imana ibafashe, Imana ibaha umugisha. Ndabifuriza umugisha w'Imana, ndabifuriza icyumweru cyiza, ndabifuriza amahoro ya Kristo ubwo turi mu mago, ariko nanone ubutumwa bwiza bukomeze bufashe imitima yanyu. Uzutekereza uko gukiranuka twaronkeye muri Kristo Yesu gufite imbaraga. Ntukongere kandi kurwana n'ibyo ukora ngo utekereze ngo nibyo bituma ubasha kubarwaho gukiranuka, ahubwo utekereza icyo wabaye cyo muri Kristo Yesu binyuze mu kumwizera. Imana iguhe umugisha, Imana igufashe. Amen. Reka mbasabire umugisha w'Imana. Mana yo kwizerwa mu izina rya Kristo, nongeye kandi gusabira bene data dusangiye ijambo ryawe, kugira ngo iri jambo ribashe kugira abo rikangura, ribashe kugira data biri mu ijoro abo ribasha gufasha imitima yabo yongere kandi byuke itekereze wewe Kristo wahindutse kuba umunyabyaha, natwe tugahinduka kuba gukiranuka kuva ku Mana duherewe muri Kristo Yesu binyuze mu kumwizera, kugira ngo imitima yacu ye kongera kandi kwimenyaho ibibi, yo kongera kandi kwitekerezaho kudatungana no kudashika no kutabonera, ahubwo dutangire tubone ubuzima bwa Kristo hagati muri twebwe waduhindukiye gukiranuka. Urakoze data yo kubafashije, kandi urakoze gukomeza gufasha ubugingo bwacu twese. Ni mu izina rya Kristo Yesu tubisenze. Amen. Mana baheze umugisha, cyumweru cyiza.